Mugisha pewa enimanga ya yawe ya siribini fo hedi wisase edita. Imana avuze ngo dore nzafunga ikirere kandi imvura izabura, haya siribini kuta enimini kutaya, hanyuma ninayifungura igwe mu gace kamwe akandi kayibure. Pewa erasifo hedi wisase nimanga, igwe mu murenge umwe undi uyibure. Pewa enikudibini niwisiribini fo. Uwiteka aravuze ngo dore habayeho igihe hayasikaye gome hedi wisasomanga, kirere kigahinduka, hayasiribini fonema hedi wisase edita, nyamara abana b'abantu bakararanganya amaso ngo reka igicu cyakuba, ariko nyamara igicu kikabura imvura. Ewini mini kuta. Uwiteka aravuze ngo dore pewa erasifo tobene kutaya yayewe yasikango, aravuze ngo dore hagiye kugwa imvura kandi imvura ikomeye, hayasiribini fo, kuko izatwara imyaka mu mirima niwisasoma egome, ndetse nyir'umurima azajya gusarura asanga imyaka yahinze umuvu warayihururanye niwisiribini fo. Aravuze ngo kandi dore nekudibini kitaya, aravuze ngo iyo myaka hayawe ya bone sasoma niwisase editaya hayasika igome, uzabura umusaruro. Imana iravuze ngo ni njye niwisiribini fo nyir'umurima, kandi ni njye uvuba imvura mu mirima y'abahinzi. Iravuze ngo rero abahinzi nimusabane imbabazi, abahinzi nimunyegere cyangwa mwongere mwiyeze, benshi muri gupfa ubusa, abandi muri kurogana rasitopeditaya, murimo murapfa imbibi. Imana ivuganye namwe yasirigidibini, aravuze ngo ni nimanga ya yawe ya bone sasoma, ni mu mpanga amaso nongere gutanga umwero. Pewa enikuta rasitopeditaya, aravuze ngo dore hayazuwa ya bone mayisika, aravuze ngo imvura izagwa kandi izasimburanwa n'izuba ryinshi niwisasa mayigome. Aravuze ngo nyuma y'iyo mvura ikomeye cyane izatwara imyaka mu mirima, Uwiteka aravuze ngo izakurikirwa n'izuba ndetse rikomeye, ubwo umuntu azahinga ariko yatera urubuto mu murima hayasika igome, iryo zuba rikaza rikica urwo rubuto rukaborera mu butaka. Penimanga yasika tobedi taya herasiwidi binifo henikudi binikita. Imana yavuze ngo nimusenge niwisasoma igome kugira ngo barinde izuba rikomeye pewa erasifo, kandi nimusenge kugira ngo bagushije imvura mugisha, niko Imana ivuze. Hediwi niminifo niwisase ditaya, aravuze ngo dore murimo murasenga ngo Mana manura ibiciro ku masoko. Uwiteka aravuze ngo pewa yiwini fonema hedita dobini, aravuze ngo dore nkomeje kubizamura niwisasoma igome ibiciro by'ubwoko bwose, kugira ngo abantu newasi bamenye ko ari njyewe ugabura, kandi bamenye ko ari njyewe unita ya siribini ubasha guhaza kugabura umuntu akarya agahaga. Pewa erasifo, aravuze ngo ufite amere nk'udafite ewa isika igome, kuko buri muntu wese ibiganza bye ibyo yakiraga mbigabanyije. Heneta ya sikango. Imana yavuze ngo abantu nimugire urukundo pewa sifonema, abantu nimuhuze umutima, abantu nimwongere mureke ubwicanyi ndetse n'ubugambanyi, nimureke amashyari, ahubwo njye Uwiteka mu mpanga amaso ora sifonemanga kugira ngo mbakize. Uwiteka aravuga ngo mbese ni ukubera iki mutamenya igihe murimo aho kigeze? Kuki mwigira nk'impumyi kandi naravuze pewa sifonemanga kugira ngo mwigira nk'abantu batigeze bumva kandi naravuze? Imana yavuze ngo dore umwanzi yabahumishije ubutunzi, ariko mukunda isi kuyirutisha ijuru. Imana yavuze ngo dore impanda yangije kuvuga, kandi njye Uwiteka Imana abanjye dore ndabazi. Ewa erasifo dobedi tayasikango niwisase ditango hayawe bone sasoma. Uwiteka aravugana n'abatuye ku mugabane w'Uburayi. Imana yavuze ngo nimusenge hayasiribini fonema, kandi mwongere munyegere nikudibini kitaya hayasika ikome, ko mbarinde ibihe bikomeye. Penimanga yasika dobedi tayasika, ko mugiye kumva ibintu bikomeye cyane mu duce dutandukanye. Niwirigidi binima ntacyo murabona hayasiribini fonema. Icyo nshaka ni uko mwihana ibyaha mugakiranuka nkabasukira amahoro. Pewa erasifo dobene kidibini. Uwiteka aravugana hayasika. Siri bini kutango n'abakobwa ewayisikanga dobedi taya siri. Haravuze ngo nimusenge kugira ngo mwihane ibyaha pe n'imanga yasika, muve mu busambanyi, muve mu gukuramo inda muni wisasoma hayasiri bini fo, mureke kwiruka ku by'isi, ntabwo nje Uwiteka munkurikire mwihanganye kandi musengesha uni wisasoma igome umutima ukunze kandi ukunze ibyanjye. Imana yavuze ngo simpishwa Uwiteka, ndeba mu mutima pe wayi wini gome. Karavuze ngo dore umwanzi azikutsa ikuzimu ngo abice ruhongohongo horasi n'iminigidi, abice ruto ruto pewa erasifo hanikudibini. Imana yavuze ngo sinanze gukora, ahubwo Uwiteka aravuze ngo ahubwo narabubutse, narababuse pe nimangasika. Nikavugana n'abakobwa, aravuze ngo nimuze aho ndi, aravuze ngo nimukizwe, aravuze ngo nimusenge, aravuze ngo nimwongere amasengesho orasitopeditaya, kuko inama ikuzimu yarabakorewe kugira ngo hediwi n'iminifo haboneke impfu z'abayoberane zinikutaya siri zive mu bana b'abakobwa bakiri batoya pewa erasifo tobene kutanga ya siri hediwi nikuta. Witeka arababwiye ngo rero niwe isaso mayigome, ndavugana n'isi. Imana iravuze ngo dore isi ni iyanjye horasifone manga. Haravuze ngo dore hayasiribini kutango, ngaho nimusenge kandi munyegere hayasikango, kuko nje Uwiteka Imana ibyago nteje nta muntu n'umwe uzabasha kubicika usibye unema uri ikimenyetso cy'amaraso y'umwana wanjye Yesu Kirisito. Niko Uwiteka avuze. Harababwiye ngo kandi hodaya siribini hedi wisaso mayigome. Haravuze ngo iki ni igihe ndi kugendana n'abihuta pewasifonema kandi ndi gukora n'abakiranutsi. Imana iravuze ngo mbese wowe ufite amazi kuyataye urajya hehe? Wowe ufite ubutunzi ko bubaye ubusa urajya hehe? Hene kudibini. Haravuze ngo ibyo wiringiye, haravuze ngo bibaye umuyonga pewasifonemanga hedi wisase ditaya. Ariko Uwiteka aravuze ngo uwanyiringiye akanyizera, Uwiteka aravuze ngo azabaho muri iki gihe cya none no mu gihe kizaza. Ni uko Uwiteka ababwiye. Haravuze ngo rero onepayasiri, nimushake ubuhungiro kandi mushake uburinzi. Niko Uwiteka avuze. Haravuze ngo dore abo nahaye uburinzi bamaze kubuta, abo nahaye imitaka yamaze gutoboka, abo nahaye agakiza orasifone manga umwanzi yamaze kubavangira. Imana ya siribini iravuze ngo rero iki ni igihe tayawa ya sifo, ntacyo murabona ahubwo muje kubona ibihe bikomeye biri imbere. Iravuze ngo nanjye nzabitambutsamo umuntu nshaka. Niko Uwiteka avuze. Haravuze ngo rero abo nkunda ndabacyaha nkabahana ibihano pewasifone manga. Niko Uwiteka avuze. Haravuze ngo yemwe tayawa ya bonema, uwumvira itangazo, wite ku iherezo ryawe kandi wite ku cyo navuganye nawe kugira ngo njye Uwiteka mbashe gusoza icyo navuze. Imana iravuze ngo pewayi wini fonema, mukuru urubanza ku bahanuzi bagiye babahanurira ngo ibyo bahanuye si Imana batumye. Uwiteka arababwiye ngo dore orasi n'iminikita, ninjye wavuganye namwe niwe isasa mayigome. Ahubwo Uwiteka aravuze ngo naje gutabara, aho nje kugutabara twavuganiye sanga warahavuye wagiye mu byaha. Imana avuze ngo sinkorana n'ibyaha pe n'imanga yasika, nkorana n'abakiranutsi. Nimba ushaka ibyiza n'icyubahiro ubishakije gukora ibyiza udacogoye. Niko Uwiteka ababwiye horasifone manga. Haravuze ngo ariko neza ibiganza kugira ngo nomore inguma abagendana ibisebe nini horasifo. Niko Uwiteka avuze. Uwiteka aravugana niwe isase ditaya n'amatorero atandukanye pewa erasifo. Haravuze ngo nimusenge hedi wisiribini kandi musengere umwaka wa 2026 pewa erasifo odaya sikango, kuko dore njye Uwiteka ngambere gukora ibyiza mu matorero. Ariko Uwiteka aravuze ngo ntago muzi ko muri ku rugamba ahubwo muri gusubiranamo. Imana avuze ngo ibyo byose onema isika igome, nkomeje kuza kugosora kandi njye Uwiteka nkomeje kuza kongera haya siribinima gusenya inkingi mwagiye mwiyubakira, ndetse njye Uwiteka nkongera nkubaka busha. Imana iravuze ngo dore n'utugezi nagiye nsiga mwakomeje kuturwanamo. ndetse no kuturyananiramo no kuturoganiramo. Horasi fonema hedita dobini iravuze ngo ndareba imitima nkabona ntabwo iri hamwe. Enimi kutaya, umwanzi arabataraje, mwaratewe namwe muritera, niko Uwiteka avuze, mwararwanyijwe namwe murirwanya. Uwiteka arabwe ngo pewa erasifo yaravuze ngo mbese ni wisase ditaya, murabura kurwanya umwanzi mwe ubwanyu mukarwana. Imana irababwiye ngo pewasi nimanga, hari urugero mbashakaho, ni wisase ditaya, kugira ngo njye Uwiteka nze mbahe amahoro. Irababwiye ngo rero inkoni yanjye irabanguye herasito peditaya, kandi bangura umunyabyaha usenga wiyoberanya, ni wisase ditaya. Irababwiye ngo dore pewasi fone manga, icyo nishimira ni umutima umenetse, sinishimira ibyubahiro. Pewa erasifo, Imana yavuze ngo dore hedi wisase ditango, iravuze ngo nyamara mubaye abanyabwenge mwagafasha ibihe mukisuramo mukihana, ni wisase ditango, kuko njye Uwiteka hari njye uri gukubura, hari njye uri gukubura mu bapasiteri, hari njye uje gukubura mu bashumba inita ya sikango. Imana avuga n'abadiakoni pewayi wini gidi, iravuze ngo nimusenge hedi wisase manga ya siri, kandi mwisubiremo, umuntu wese agarureke mu nzira, niko Uwiteka avuze. Aravuze ngo umuntu ntabwo yamenya ibyawe, ariko njye Uwiteka dore njya ndeba mu mutima. Irababwiye ngo dore horasifo manga, namwe nzanye igipimo kandi nzanye umweyo. Pewa erasifo hedi wisiri gidi, niko Uwiteka avuze. Pewayi wini fonema, kuko nje Uwiteka igitsure cyanjye kirabamanukiye, niko Uwiteka avuze, kandi guhana kwanjye kurabamanukiye. Imana avuze ngo dore mwigize ibikomerezwa. Pewa erasifo hedita dobini manga, benshi muri mwe ni wisase ditaya, ntimwakoropa urusengero, benshi muri mwe ntimwakwikoza amatoilette ngo muyakorope, benshi muri mwe horasini mayigome, muri kurimbisha imibiri ariko imitima yanyu yarabaye ibisogororo. Pewa erasifonema, Imana yabwe ngo dore namwe simbasize, kuko nje Uwiteka Imana mbaterekeye umunzane, kandi uwari ufite abaye nk'udafite, uwari utunze abaye umukene, kandi uwari umukene muri mwe ninjye umuzamuye. Pewa erasifo hedi wisaso mayigayidi, kandi ukiranuka by'ukuri, niko Uwiteka avuze. Aravuze ngo icyo mbashakaho ni ugukora ibyo gukiranuka. Uwiteka avuze ngo dore ni wisase ditaya, mu gihe mutarihana, mu gihe mutaraca bugufi, muzahinga, ariko njye Uwiteka nzateza izuba iryumishe. Pewa erasifo, muzaka nzasenya, kugeza igihe njye Uwiteka muzararama ndi mu ijuru mukansaba imbabazi kubw'ibyaha mwagiye mukora, niko Uwiteka avuze. Harabwe ngo rero ngaho nimuze aho ndi, dore nteze ibiganza, kandi umuntu wese urushye yewe uremerewe hayasikaye gome, ngambere kukuruhura kandi ngambere gutanga imbabazi. Imana avuze ngo ibihe murimo nimubibemo maso, kuko ni ibihe byo kwezwa, ni ibihe byo gusabana imbabazi. Pewa erasinima, ni ibihe byo guhuza umutima, ni ibihe byo gukundana, ni ibihe byo kugira ngo umuntu wese ayigure imihigo, ni ibihe byo kwezwa, ntabwo ari ibihe byo gushaka ubutunzi, kuko ubutunzi buje kuba umuyonga imbere y'abana b'abantu, kandi ibyo umuntu yiringiraga nkabiteza umuyaga ukavaho. Ariko Uwiteka aravuze ngo nimwezwa mugakiranuka, nzatanga ihumure mu bihugu bitandukanye, kandi intambara nzazihosha izo mwumva hirya no hino. Ariko Uwiteka aravuze ngo horasitopeditaya, aravuze ngo igitsure cyanjye n'uburakari bwanjye biri ku nkozi z'ibibi, ariko uwanga kumva hayasikaye gome, uwanga kumva akagoma, inkota yanjye izamurya, niko akanwa k'Uwiteka kavuganaga namwe ibyo. Amen.